Urakoze cyane, Richard. Umwaka ushize twakoze igiterane cyashatswe, cyashimwe, cyatekerejwe n'abakristo, abapasitori, bafatanije na ambasade y'u Rwanda Washington DC. Cyane cyane icyo bari bagamije ko kugira ngo bashakane nk'Abanyarwanda bari bamaze igihe bumva bafite umwenda ku mitima yabo, ko batabana, badakorana, badafatanya, batungurana ibitekerezo, batari mu bumwe, batiyunga. Muri icyo giterane twari dufite ubutumwa bw'ijambo ry'Imana ribahamagarira mu Bakorinto kuba bamwe no kwiyunga, no kugira ngo babe ba ambasaderi ba Kristo, ariko ubwabo babe bahamagarirana kwiyunga n'Imana no kwiyunga nabo ubwabo nk'Abanyarwanda. Icyo giterane cyakoze umurimo munini cyane, kuko bo ubwabo babonye ko bakeneye ubumwe, bakeneye kwera imbuto z'urukundo. Muri icyo giterane havuyemo imbuto zikomeye, kuko twashyizeho ubuyobozi bw'abakristo n'abayobozi b'abakristo b'Abanyarwanda muri Amerika. Ubu iyo komite twashyizeho y'ubumwe bw'Abanyarwanda n'ubumwe bw'ivugabutumwa n'ubufatanyirize bw'amajyambere, kandi atari amajyambere muri Amerika gusa, n'amajyambere n'imyumvire no kuryoherwa n'ubumwe n'indangagaciro z'Abanyarwanda muri Amerika, kandi no kumenya ko bafite inkomoko n'isoko yabo mu Rwanda, bakamenya ko ubumwe bwabo muri Amerika buzabungura ubuzima bwo kumenya agaciro kabo n'isoko yabo n'ubwiza bw'isoko yabo no kuyiteza imbere. Ibyo rero nibyo twagezeho. Ubu rero abo twashyize mu buyobozi bw'icyo gihe twafashije kujya mu buyobozi, bajya mu buyobozi, bakora ibyo biyemeje gukora. Twari dufite abantu bagera kuri 200 icyo gihe. Ubu ngubu tugiye kugira iya kabiri, convention ya kabiri muri iki cyumweru, igiye kuzaba irimo abantu barenga 400 n'abandi. Urumva ko bakubye inshuro ebyiri ubwinshi, kugira ngo bashobore kugera muri Amerika yose no muri Canada n'ahandi hari Abanyarwanda, begerwe na bagenzi babo, bakundane na bagenzi babo. Muri iki giterane cya kabiri nabwo dufite ubutumwa bubahamagarira noneho gufata gahunda zihamye zo kwegera no gushaka abavandimwe babo no kubageza ku gakiza, kuko agakiza tuvuga muri Kristo Yesu ntabwo ari agakiza kari emotionnel, ni package y'ubuzima bwose, ubw'iki gihe n'igihe kizaza, ndetse n'ubuzima n'imyumvire n'agaciro n'indangagaciro n'iterambere ryabo aho bari no mu gihugu bakomokamo. Mu magambo make rero nibyo tugiye kuvugana nabo, kandi no kubungura nk'uko ijambo ry'Imana ribidusaba nabo ribibasaba, kugira ngo bagire za ndangagaciro zigaragaza ko ari abakristo kandi ari Abanyarwanda, bafite agaciro aho bari, bafite n'agaciro aho bava. Urakoze. Mubitezeho iki nk'umusaruro? Umusaruro ni ubumwe, umusaruro ni iterambere, umusaruro ni ubufatanye, umusaruro ni ubuhamya bw'ubwo bumwe, arizo mbuto bagiye kwera, bakerera Abanyarwanda ubwabo, bakerera u Rwanda bavamo, bakerera n'abanyamahanga babana nabo. Murakoze cyane.